watching Women TV. This is it. Ya umukobwa ya umuhungu ntiyatinyuka ashyira impano ye ahagaragara. Kuko abadamu benshi kuri iki gihe babateje imbere barakora. Kuko abadamu cyangwa abakobwa tugomba kwitinyuka tugakora kuko turashoboye. Abadamu bagenzi bacu bakicaye mu rugo kugira ngo nabo batinyuke bagire ikintu bakora. Twese nk'abagore tukiteza imbere. Icyo nakangurira abadamu n'abakobwa ntabwo tugomba kwitinya. Umudamu waba uri umukobwa ikigora umuntu ni ukwitinyuka ndetse no kumva yuko akazi kose ushobora kukajyamo. Women TV, our image is the future.